Ikipe aricyo. So bongeye rero kubigarukaho mu ngingo ya 7. Iki ndagikunze cyane, ariko kikanajyana na cya kindi cyahise gikurikira cyo kubabwira ati: "Kwanza n'ibyo bintu bya dread sinzi n'uwabizanye, munabanze munabyogoshe kwanza." Hari abantu babikritika ngo yanga umukinnyi, ngo ni uburenganzira bwo gutunga umusatsi we. Ni oya, ni yego, umusatsi ni we pe, nta n'uwumubujije, ariko nyine niba ikipe yegizija gutyo, nibyo nyine ugomba kugenderaho. Uzi ko buriya hari ibintu tujya dukinisha kise? Nahoze ndeba akavideo kwa kundi umuntu aba ari kugenda scrolling ibintu byinshi. Njye ibintu byinshi mbona mbisanisha n'umupira kuko nibwo buzima bwanjye. Hari umusenateri muri parlement ya Kenya witwa Boni Khalwale. Uyu mugabo yaje yambaye, nta minsi 2 ishize, abantu banabera no kuri Citizen TV, bagira na YouTube. Yaje yambaye, urabona ino mipira ya runiga, iyi ngiyi ifite amakora agera mu ijosi, w'amaboko maremare. Urabona ko hari ukuntu abantu bajya bambara bakarenzaho ikoti rya kositimu, ntiwatekereza se ko umuntu yambaye neza kandi hari n'akabeho pe. Ubu na muri Kenya naho harakonje cyane. Uzi ko umuntu, bya bindi umuntu azamura ingingo, yazamuye ingingo avuga ngo yambaye binyuranye nuko twambara. Bareba ingingo ngo ya 20, basanga mu myambarire ngo bagomba kwambara suit costume. Uwo mupira ngo ntabwo warwa muri suit. Baramubwira ngo: "Taha ujye guhindura imyenda ugaruke." Umuyobozi w'inteko yaramuhagurukije. Kuko amategeko ateganya ko ugomba kwambara suit. Urimo urabyumva? Itegeko riba kwambara costume, therefore ntiwayambaye. Nibyo rero APR nayo ushobora kuvuga ngo y'imisatsi se, ngo muri Real Madrid, ngo ko ngo bande baba bayifite, ngo yego nibo nyine, na APR niyo nuko nyine imeze. So njya navuga yuko muri rusange rero hari utuntu twinshi bigiye gufasha. Buriya ka discipline bongeye kukarebaho, biba bigiye gutuma muri shampiyona barushaho no kubanza kuvuga ngo na performance yava aho ngaho. Kandi baranabivuze nyine, iyo abakinnyi bagiye ku murongo, discipline ikaba imeze neza, no mu kibuga bashobora gutsinda. Ikindi riga ni niba ubyibuka, bisa naho bije, uribuka higeze kubamo nanone ikintu nk'iki ngiki muri ekipe ya APR Football Club. Urabyibuka nyakwigendera Patrick Mafisango n'abakinnyi barimo witwa Odhiambo Moses w'umunyakenya, bigeze kuzana nanone ikintu cyo Umuhungu wanjye Moses Odhiambo. Odhiambo Moses wari ufite uturasita umeze nk'utwarafiki cyane rwose. Cyane, yari afite akataye gato cyane. Icyo gihe nanone- Ndamwibuka muri match ya APR yakinaga na Atarako ya Super Coupe, APR igatsindwa 1-0. Icyo gihe impanga zari zivuye i Lubumbashi ebyiri, Mbuyu na Kabange, bazanye godiyo, ndabyibuka, z'ibara rya orange, banazanye mama we yambaye ibitenge birimo ibara ry'icyatsi. Yari yicaranye n'umwe mu bayobozi bakomeye cyane mu gihugu cyacu, umujenerale. Mama wabo yararize arebye ukuntu abana be babakiriye. Ni ntuza nibwo Odhiambo yari aguzwe, baje gutangira iyo saison. Kakinaga ku ruhande, gatera amakrosi menshi cyane. Byari ubwo twagaruka kuri iki kijyanye no kubabwira ngo mukure imisatsi. Ubwo si bwo bwa mbere muri ekipe ya APR bijemo, kubera ko n'icyo gihe ngira ngo umuntu asigaye wenyine afite umukororombya ni Patrick Mafisango nyakwigendera, ariko abandi bakinnyi benshi muri ekipe ya APR barogoshe bakuraho. Odhiambo aravuga ati: "Ibyo reka nisubirire iwacu." Icyo gihe Odhiambo asubiye mu gihugu cya Kenya, ava muri ekipe ya APR. Hanyuma kuri icyo kintu, Ruvuyanga, uburyo ngewe mbibona, imyanzuro ni imyanzuro yego iba ikwiriye. Regan yabigarutseho, agaruka ku myitwarire igomba kugenga abakinnyi by'umwihariko muri rusange mu makipe yose, kuko iyo discipline ni igenda igafasha muri performance, amakipe akitwara neza, bikaba byagera no ku musaruro. Ariko noneho byagera kuri ekipe nk'iyi ngiyi y'igisirikare byo bikaba akarusho, kuko ikintu cyitwa imyitwarire myiza, ikinyabupfura, discipline mu gisirikare nicyo kintu kiza imbere y'ibindi byose. Ariko hejuru y'ibyo, hejuru y'imyanzuro n'ibyo byose, n'ikindi kintu cy'ingenzi gihari ni timing. Ni timing iyi myanzuro iziweho, ni timing igihe iyi komite ishinzwe imyitwarire muri APR iteraniye, ni timing nziza, kuko ngewe niho nibanda cyane, kuko urebye abakinnyi ikipe ya APR iri kubura, ufashe nka ba Dawo, ugafata nka Watara nawe, nubwo yaje avuga yuko yiteguye, ariko ntabwo ari umuntu ushobora kuhita urisika bijyanye nuko ari kugenda wenda agerageza kongera kugarura imbaraga. Si umuntu wahita urisika uvuga ngo ngiye kumanura mu kibuga, by'umwihariko kuri match ya derby, kuko ubu ni ukuvuga ngo abakunzi b'ama ekipe yombi, inkuru haba ari ivugwa muri APR, haba ari ivugwa muri Rayon, nitugera muri Rayon turaza kureba Fonganya bareba, baravuga bati ko ari gukora imyitozo yazakinishijwe, ariko biragoye bijyanye n'imvune yagize, nabyo turabigarukaho. Birasa rero n'ibyo byo muri APR. Ariko APR ikagira Imana cyane kuko ifite effectif nini, abakinnyi benshi kandi. b'abahanga. Niba ubuze Dawo, ukabura Watara, ariko byibuze ukaba ufite wenda Wosi, ukaba ufite Dawuda, bishobora no gukomeza kuguha ibindi bisubizo hagati mu kibuga, nk'uko ejo twabivugaga ko ejo tutari kubara Dawuda, twararebaga tukavuga tuti: "Se Kiganda arakinana na Pasi, bashyire Ruboneka imbere, ariko wenda Dawuda naza se arakina na Sekiganda, bashyire Ruboneka imbere, ubwo na ba Lamine Ba barahari," ibintu nk'ibyo. Urumva ibisubizo ni byinshi ku mutoza.